Ikindi twavuga ni ikimera cyitwa radis. Iriya radis ni akarayi gatukura, murakazi mu isoko. Ako ngako nako iyo ugafite ushobora kugakoresha ukagakeka salade. Ushobora kugakoresha iminsi 7 uri kukarya mu gitondo, nako gashobora gukora kuri iyo ndwara ya asima. Noneho B, umuti noneho simusiga nakubwira ngo wawukoresha kandi ugakira neza neza. Abazawukoresha mu by'ukuri nizeye ko muzakira. Icya mbere, ufata amababi atandatu y'amababi ya mayideni y'inturusu. Sinzi inturusu niba muyizi. Ibyo bibabi, ni ukuvuga ngo ibyo bibabi bya mayideni, ni ukuvuga ngo ibyo ni ibibabi bitandatu, ugafata ibindi bitandatu by'umwishywa. Ibyo bibabi bitandatu by'umwishywa, sinzi wenda ibyo bintu niba uri kubyumva cyangwa niba nawe ugize ikibazo kuri uwo muti spécial, ubwo wahambaza nta kibazo, nkakubwira muri ubwo buryo. Murakoze. Muvuze ku miti, ariko amababi y'intusi ntabwo twapfa kuyabona. Icyo ni cyo kibazo nagize. Ibyo turabizaho nyuma. Wavuga uti: "Ni gute nabona ayo mababi y'intusi ya kivuvu ndi muri Amerika?" Yego, murakoze cyane. Kuko muri Afurika ho ni ibiti byinshi biba biteye. Reka tubanze twumve ko turi ku muti spécial uboneka iwacu. Wenda hari abavuga bati: "Simfite amafaranga yo kuba najya kugura iyo miti," ariko turakora hose kugira ngo tubereke noneho umuti wa kera ba sogokuru bajyaga bakoresha. Icya mbere, biba bitandatu by'inturusu ya kivuvu. Biba bitandatu by'inturusu ya kivuvu, ukabifata, ugafata ibibabi bitandatu by'umwishywa, ugafata akarayi ka tungurusumu, hanyuma ugafata n'agakukuri. Agakukuri se kangana iki? Ushobora gufata nk'agace k'akayiko kano gatoya, agace kako, hanyuma ukabiteka muri litiro y'amazi. Sinzi niba muri kubyumva. Ni ukuvuga ngo iyo umaze kubitogotesha muri litiro y'amazi rero, nywa agatasi mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Uwo muti rero iyo uwukoresheje, ubikora nibura ubasha kubikoresha iminsi 4. Iyo urembye cyane, wongera kubikoresha mu kindi cyumweru naho kane, urakira neza, ukumva usubiye kuri gahunda. Uwo ni umuti wa asima cyangwa se amahwimo. Ikindi, ahanini hari n'ibyo umuntu ashobora kwirinda byerekeranye no muri ya mirire mibi turimo kuvuga, kuko hari ibiribwa bifunga imyanya y'ubuhumekero, cyane cyane amagi, inyama, ibikomoka ku binyabinure, ku binyamavuta byo mu nyamaswa. Iteka ryose duhora tubabwira ngo niba ushaka kwirinda indwara z'ibyuririzi, indwara zikomoka ku kwandura bivuye mu mirire, uzirinde icyo bita ibinyamavuta biva ku nyamaswa, uzaba wikingiye indwara nyinshi. Abenshi baravuga ngo: "Ya, none se nanywa amagi, narya amagi, nabonye amagi napfa, ntabonye akanyama napfa, nabonye amata wapi, nabonye foromaje ni reka da, none se nabaho nde, nabonye Ibyo tuvuze ni ibinyamavuta bikomoka by'ibinyarugimbi bikomoka ku nyamaswa bikunda gufunga imyanya y'ubuhumekero. Rero murakoze. Rero icyo cyari ikiganiro kuri YouTube channel. Abasubscribers bacu, mwihangane mujye mudukurikirana, mukore share, mugutere comment, nuko hanyuma dukomeze tujyane ku kiganiro cyacu.